bigusaba ko ugomba ku updating ngo Imana yanganirije kuruta uko uvuga ngo tese bangro de bya bindi byabo Imana iravuze. Aho rero wambaza gacyagiye umuhanuzi kuremera ntabwo ari umuntu wahaye impano y'ubuhanuzi, ahubwo n'ufite ministeri y'ubuhanuzi muri we. Bitagombera ko bamucanira ngo abanza atigite, bitagombera amakorasi, kuko n'umuhanuzi donatira, n'umuhanuzi w'Imana ugomba guhanura akavuga ati Jerry umva mpagaze kuri aya maguru abiri nkwifurije gutunga imodoka y'ijipe. Yego, kuko ari icyifuzo cy'umuhanuzi. ibice 20 itangiriro ibice 20. Oya no gutegeka kwa kabiri sorry. Okay. Gutegeka kwa kabiri ibice 28. Verse umurongo tumva ni nka 54. haragize hati gutegeka kwa kabiri ibice 28 umurongo wa 54 haragira hati umugabo wo muri mwe wadamaraye akarushaho kumenyera kugubwa neza gusa azarebana imbabazi nke mwene se n'umugore aseguye n'abana be asigaranye bakiriho. Komeza. Ye guha n'umwe muri bo ku nyama z'abana be ariye, azaba ariye kuko ari ntacyo asigaranye kubwo kugotwa no gusakizwa. Ababisha bawe bazagusakiza mu midugudu yawe yose. 5:6 rero wumve umuriro waka. Umugore wo muri mwe wadamaraye akamenyera kugubwa neza gusa. Atatinyuka no gukandagiza ikirenge cye hasi. Ikirenge cye hasi ntayiriho kubwo kudamarara no kumenyera kugubwa neza gusa. Azarebana imbabazi nke umugabo aseguye n'umuhungu we n'umukobwa we. 5:7 ngo atabagaburira ku ngobyi iturutse hagati y'amaguru ye no ku bana be abyaye, kuko azabarira rwihishwa kuko wabuze byose kubwo kugotwa no gusakizwa. Abahisha bawe bazagusakiza mu midugudu yawe. Kudamarara ingobyi ituruka hagati kandi iyo ngiyo ngo ntabwo azahaho abana be n'umugabo, kandi iyo ngiyo n'inda ya kabiri nta muntu ugiyibona, n'uyibyara ntayibona. Rero haragiye abantu bicara ubuzima, amateka n'imibereho biramwereka inzozi arota. Ntabwo warota usambana, wica, uri mu irimbi, uhinga, wambara imyambaro, usubira mu cyaro, wireba muri miruwari, inzu iguhiraho, inzu ipfumuka, abantu bakwirukankana, ufungiye mu kazu, ufungiye ahantu habi, ngo umbwire ngo ukwiye kuryama usinzire. Ufite message kwereka ko uboshye, yego, ukeneye kubohoka. Ibyo rero ibahubwe ati banza ukora ibi nibo ngo yangura ubyumva ngo byo simbishaka, ntiwumva amahame. Muganga yaguhaye imiti ntubahiriza amabwiriza ntabwo ukira, ahubwo ya miti irangirira gukora resistance ntizongere kuvura. Niyo mpamvu uryo yaguhaye imiti wagombye kuyimara. Sabwo mutari wowe dore bagutanzaho ibi ni bagucenda ukayirangiza, hari ukayirangije ukayica ikora resistance muri wowe. So hari abantu satani yamaze gukora resistance mu maraso yabo kuko bacogoye ku byo bari batangiye, ntabwo barimo babikora. Muti ngaho dore ibicaniro birakuriho, igicaniro gikurwaho n'ikindi, itamba gikurwaho n'ikindi, tore gikurwaho n'irindi, ngo ibyo bintu byanyu ni ibiki. Ariko sinjye ubabaye na Yesu ubwe yavuye umuntu w'umubembe, yego,
aramubwira ngo genda wiyereke umutambyi kandi ujyane n'ituro nk'iko itegeko rya Mose ryasobanutse. Ndagukunda numva naguterura. Ariko ngomba kubabwira ijambo ry'ukuri. Wagiye gucibwa indasaga utanze amafaranga. Icyo kintu twaraye tukigiyeho impaka n'umuntu arambwira ngo disi ngo barababeshye kandi nawe ko ziri hose, ariko kwanga kumubabaza ndicecekera. Noneho iyo fu bashyizemo ntago yavuye ku buzima bwe, yatanze ikiguzi. Hari ibintu abantu bakoze bisaba ikiguzi. Ni gute waguze ishyano ukaba utakora ku cyiza? Dutandukanye. Bibiliya yaravuze mu ijambo ryo njya nkunda, uwitwa Yohana arahagara atunga urutoki aravuga ngo dore ntama w'Imana, dore ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Ibyaha? Yes. Ntabwo ari karani. Hallelujah, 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 hallelujah. Ubumwe bw'Abera Ministries buyobowe na Reverend Hababazi Jean Baptiste, aha amavuta akandagira amateka dushingiye ku mvugo y'ijambo ry'Imana rigaragara mu gitabo cyayo ibice 33 umurongo wa 14 kugera ku 16 hasobanura yuko Imana ivugira mu nzozi no mwiyerekwa rya nijoro abantu bashyizweyo. Bityo abaho umugambi wo gusobanura kugira ngo udatesha agaciro inzozi zawe nizo wowe. Ntaho uzatandukana n'imvugo y'Imana, wizitesha agaciro, wizisuzugura. Izigambiriye kukugirira nabi zishingiye kuri karande ufite n'Imana ibikubwira, bisenye biveho. Ibishingiye mu kuri nabyo bisenga ukiranuke. Ubumwe bw'Abera Ministries, buri muntu wese mu itorero rye abo wejejwe akore nk'imirimo, ariko duhurire mu gukiranuka no kubaka ahazaza hawe hashingiye ku nzozi zawe n'imitekerereze yawe n'ibikorwa byawe. Uruwa agaciro, uriwe kandi uriwe n'Imana izubakiraho amateka adasanzwe. Ubumwe bw'Abera Ministries, umuntu arisanzura akamenya yuko Imana iri mu ruhande rwe. Shalom shalom. Tuje nifurije kugira ibihe byiza dukurikirana hose. Ni kumwe bw'Abera Ministries, amavuta akandagira amateka ubuzima bugahinduka. Imana iguhe umugisha we wahisemo kutureba ugakora subscribe. Turashimira abantu bose babigizemo uruhare. Ni umuryango mugari wagutse. Mu minsi iri imbere turaba turi umuryango mugari w'abantu 100,000. Turabyizeye kandi birashoboka n'ibirenzeho tuzabigera. Amazina ni Jerry, ndagarutse n'ubundi ndacyari kumwe na Mushumba. Waramutse neza Mushumba? Yanaramutse amahoro, ndashima Imana n'abantu bayo bose. Nawe ndagushimira kuba wagize umwanya mwiza. Abantu baratwihanganira ikiganiro gisohotse gitinze kubera impamvu zitandukanye zinyuranye. Yesu nahabwe cyubahiro niko yabishimye. Yego, urakoze cyane Mushumba. Muri iki cyumweru twari turi kureba ibintu bitandukanye ariko ukavangamo n'inzozi. Uyu munsi rero twaba turi burebere kuki? Karame, ndavuze nti muri iki cyumweru twibanze ku bintu bitandukanye by'ubwenge ariko tukagenda uvangamo n'inzozi. Uyu munsi noneho twaba turi bwibande kuki? Yewe ntekereza ko uyu munsi cyane ko buriya akenshi tugomba gutekereza ibintu bikomeye. Buriya abantu benshi bibwira bimwe mu mwuka tukwiye kuganiraho, cyane cyane ku bijyanye n'inzozi zabo. Yego. Kabiri, ntabwo inzozi ziza ku busa gusa, ziba zifite ikintu zifatiyeho. Nagira ngo twumve ibi bintu bivuga gutya. Ubuzima bw'umuntu, yego, ahazaza hawe ntabwo wahabwirwa n'undi muhanuzi cyangwa undi muturage. Ugomba kuhabwirwa nawe wowe ubwawe. Ariko utashobora kumenya imbere bizakubaho, Imana ibikuganiriza mu nzozi no mu iyerekwa no mu bahanuzi bayo. Ubuzima ubayemo busa n'inzozi ugomba kurota. Niyo mpamvu bambwira ngo dusengere bikurwone, ntabwo biri buze kuvaho. Yego. Ko nibwo buzima ubayemo, nibwo buzima bugenda kuzaza mu gihe kizaza.
ibyo iyo tubishyize mu murongo nyawo Yego. uhita ufata ubuzima kongeraho inzozi plus ahazaza he. Burya nabarya bamenya bakoresha kuraguza umutwe ni formule simple, ni formule simple rwose. Yego. Ngaho urampanurira ubukwe bigende bite? Wowe iki cyiciro barakirenze. Sifite umugore. Ubu birasaba ko umugore yapfa ngashaka, ariko guhanurira jero umugore nta mbaraga biri bunsabe, nta gitangaza kirimo. nta gitangaza kirimo. Guhanurira umuntu w'imyaka 40 ngo arwaye imitsi y'amaguru nta gitangaza kirimo. Kuvuga umugore ngo Imana imurinze kanseri yo mwibere na leta yarabibonye. Shyiraho urukingo. Kuvuga ngo Imana ikurinze kanseri yo mu nkondo y'umura leta yarabimenye ikingira n'abana b'imyaka 10 n'ingahe n'ibirahari. Kuvuga umuntu w'umusaza ngo Imana ikurinze kanseri ya prostate, kimwe nuko kubona umuntu agenda afite akazi. Yego. Umuntu w'umugabo utarashakiye perimi gutwarira rubanda, kumuhanurira imodoka biroroshye kandi bigasohora. So niyo mpamvu abantu badukurikira ku bumwe bw'abera dukwiye kuba makini sana, kugira ubwenge n'amaso no kubugira amakenga, no kugira amakenga no kujijuka. Ntabwo abahanuzi bose ariko bahanura ibivuye ku Mana. It's a formula, n'ibintu nagenda bigusobanura babyumvise. Yego. So rero kuba dukurikiye kuri uyu munsi wo kuwa mbere, turagira ngo tubabwire ikintu gikomeye. Yego. Satani yigutera ubwoba. Kuba maso rero ubugomba guhora hari ibintu bereye maso. Yes. No kuvuga ngo kuri uyu munsi ndashaka abantu babe maso mu buzima. Yego. Ngiye nkubwije ukuri ko seko ntabikunda kwigira umuhanuzi. Yego. Ariko naguhanurira kandi ntari mu mwuka. Nibyo narengiye kubaza nti kuba ibintu umuhanuzi yakuvuzeho bikaba iteka ryose ntabwo biba kuba mu mwuka. Ni formule. Hanyuma ndagira ngo bisobanure nawe kuri iki ngiki ibyo umuhanuzi ashobora kukwaturaho cyangwa kukwifuriza bishobora gusohora. Yes. Ibi ntago byakunda kerekana wowe uri mubi. Ubundi hari uburyo butatu bwiza, ariko twari tugane ku nzozi nyirizina. Yego. No kuvuga ngo inzozi. Tumva nifuza ngo subiramo ijambo. Inzozi. Nibwo buhanuzi nyakuri. Yego. Utavangiye ku muntu w'Imana. Inzozi nibwo buhanuzi butavangiye ku muntu w'Imana. Utari nk'amarangamutima. Kandi Imana ikoherereza utanabisabye. Hari ukuntu umuntu akubwira ati inzozi runaka ziza buri gihe zisubiramo kandi ariko zimeze. Ahora zirota buri gihe. Gutyo nyine. Nyine impamvu zirota nibwo buzima bayemo. Nta shanjuma muri we. Nibyo narindi kuvuga, ariko akibaza kuki buri gihe mpora mbirota ibintu bimeze. Nuko nyine nta shanjuma, Imana iragukorera ikanguka. Nabwo ati werinda budurarota uhinga uri mu cyaro bagusambanya, wiba bakurwanya bakwirukaho, urarota warwaye ibisebe, urarota wabyimbye, urarota uri muhinga, urarota brabra. Ibyo ni byerekana ko you are under attack, uri munsi y'ibitero bya Sekibi kandi akugabaho ibitero ku manywa na nijoro. Ariko nta makuru ufite. Kandi abikurwanya mu rwego uhagazemo. Yego. Habindi rero uzarota mu gihe utarasanga ngo bihinduke, ahubwo nkibaza ngo kuki kuri bamwe bihinduka ku bandi ntibihinduke. Ni ukwizera guke, ni ukutumva amahame, wanamubwira akajya impaka nawe. Ugomba kuzijya. Hari abantu bajya impaka, wamubwira utari kudura icyo wakora ngo bihinduke, ngo reka ibyo ni by'abateka mutwe ngo abapasiteri b'ibisambo, kandi nibwo buzima arimo abamo. Noneho hari ikintu naraye mbonye
njyewe ntabwo naraye sinziriye, ntabwo najya mbeshya abantu. Buriya nageze nko mu masaa 7 mvugana n'umuntu umwe mbura ibitutsi kugera saa 10 za mu gitondo. Siko wariraye. Noneho nza kubona umuvugabutumwa wo muri Tanzania. Noneho numva ibintu avuga, nza no kumva umuntu w'umugande arimo asobanura ku ndwara ya diabete. Bose numva ndacanganye cyo. Ubwo wabakurikiye bose? Umwe ngo wo muri Tanzania mubazaga ngo ko muri abavuga butumwa benshi mukatubwira ibintu byinshi binyuranye mudahuza, tuzemera nde tuzareka nde? Ati mimi nimeshachanganyikiwa, nitaacha mambo kama haya, sijui nitafanya nini. Mengine nasema usipane na ni sadaka. Mengine nasema fanya mambo kama haya. Mwingine nakuja anagengwa na bomoa mwenzao, situfanya umwe araza akavuga ati turajyaye ntuzatanga amatora, undi ataza akavuga ati igihe atanga, tugacanganyikirwa turajya sadaka zangu mambo kama hayo taifi byose. Wabura ati gusenga nuku, abandi bati nuku, none dukurikire nde tureke nde? Nimesha canganyikirwa gusa, byaramuvanze. kandi mbona uwo muntu wabivuze sidese, kuko na hano basobanuza mu buryo butandukanye, rimwe harimo n'amaco y'inda. Aho undi yashatse ubumenyi ngo yige amenye icyo bisobanura, ahubwo avuga ngo ndumva nibwira ko ngo bishobora kuba ari ibi. No, mu gusobanura inzozi ntabwo ari bishobora kuba ari ibi, ni ibi. Yes, ni ibi. Ntabwo cyekeranya. No, ntucyekeranya, ni ibi. Agasanga nibyo. Noneho Uganda kavuga ngo mimi ni mgonjwa wa kisukari. Tinje ndwaye diabete. Ati watu wanasema acha hivi, kula hivi, achana hivi, mambo kama haya. Mwingine parachichi ni avocado, kula nini. Ati sasa mbone wenye wanaishi huko China, Indonesia, we hawale mchele, ntibarya umuceri. Hano ko mutubuza, utubujije agahunga, utubujije umuceri, utubujije dodo, undi atirya biki, undi atifata iki, undi atifata iki. Ati kubera ko ariyo ndwara ihangayikishije abantu benshi bigize umuganga wazo. Yego, njya mbona n'abantu mu matangazo atandukanye bavuga bati turayivura. Yego, ati mumisha ducanganyisha tufanye na munagani dukurikire nde. Buriya rero inama nyamukuru ni ya muganga. Inama ya mukuru ni we mwenyewe, kuba afite diabete ya kabiri, lifestyle, ubuzima bugomba gukurikizwa, kandi bikaba habit, bikaba umuco. Kabuzi ngo niba mbyutse ngasanga isukari ari ndende, nta breakfast mfata, ndifata buhoro buhoro, ngende nzamuka nze kurira igihe mbona isukari yagabanutse. Niba igabanutse hari buryo. Icya gatatu ni ukuruka, icya kane ni siporo ukabihozaho. Ariko undi aragucanganya, agira gutya, afata ibishyiraho ibi, gira gutya. Noneho numva umutima wanjye usa nk'ushavuye, mbihuza n'inzozi. Yego, umwe ati ntibibaho, undi ati ni kushimari, undi ati ni iby'ikuzimu, undi ati ni byose. Ariko wareba ubuzima bw'uwo muntu asanzwe abayemo, wareba karande zimuriho, wareba imivumo imugendaho, wareba ubuzima ahagazemo n'indwara, wahakurikira ku nzoza rota, ukamubwira uti nyaboneka dore ikibazo ufite n'iki, inzira uri bucemo n'iyi. Ngo yango ntako ntagoze, ngo baransengeye narona karansengera, ngo urumva. Sinzi niba wumvise ushaka gusobanura uyu munsi wa none. Rero Bibiliya buri gihe ifite ukuntu ivuga ibintu, ikavuga ngo ubwoko bwanjye bupfubuze kutagira ubwenge. Yego, ubwo buze ubwenge nangize gute? Takuretse. Kuki wemera kuba victim? Imana yaguhaye amakuru, yakweretse ko uhora mu cyaro uhinga,
yakweretse ko uhora mu ishuri rya kera, yakweretse ko wambaye uniforme, yakweretse ko urota abagabo ba nijoro n'abagore ba nijoro. Yego. Icyo kintu ukakirarana, kuko ubuhanuzi ntibuvuga ahahise, buvuga ahazaza, bivuga ahazaza, ariko naho utahajyana kure. Ushobora kuba ari fitire proche, hegereye, hari bugufi, mu kanya kari buze kuza. Ntabwo inzu zisobanura ahahise, ni ibigiye kuba. rero bigusaba ko ugomba ku updating ngo Imana yanganirije kuruta uko uvuga ngo tese bange rode bya bindi byabo Imana iravuze. Aho rero wambazaga cyagiye, umuhanuzi ukuremera ntabwo ari umuntu wahawe impano y'ubuhanuzi, ahubwo n'ufite ministeri y'ubuhanuzi muri we. Bitagombera ko bamucanira ngo abanze atigite, bitagombera amakorasi, kuko ni umuhanuzi donatira, ni umuhanuzi w'Imana ugomba guhanura akavuga ati Jerry umva mpagaze kuri aya maguru abiri, nkwifurije gutunga imodoka y'ijipe. Yego. Kuko ari icyifuzo cy'umuhanuzi, Imana ikacyumva. Yego. Buriya mu bahanga mu gusobanura, Eliya yari afite ministeri y'ubuhanuzi, ariko Elisa yari umuhanuzi. Aba bantu babiri baratandukanye. Niyo mpamvu yamusabye imyitero ibiri, kuko yari yicaye avuga ati igihe wamvura ndaguhagaritse, nawe wakime ndaguhagaritse, ntimuzigere mugwa hano imyaka 3 n'amezi 6, kandi biraba. Uwo rero yifitemo, uwo yanakuvuma no gutanabizi. Uko aramubwiye ngo warusanzwe rw'uruhara wambaye n'ubusagiraga n'imwemwe. Yego. Ati nareze gushwanyaguza, zite zishwanyaguza uwo muntu. Umuriro umanuka mu ijuru batwikura, manukura batwika. Abo biravuze ngo bafite ubushobozi bwo guhindura amazi amaraso. Yego. Harimo abakozi b'Imana rero umuntu aba agomba kwitondera, bafite ministeri y'ubuhanuzi muri bo. Yagombye twe turayibona ariko. Yego. Twe turayibona tukayimenya. Nje ntabwo uramenya icyo ndicyo, ariko buriya byo wowe ufitemo ministeri y'ubuhanuzi. ayifite rwose kandi nishishikira buriya, kuko simubwira ngo ibi ni uvuga nk'uganira umuntu agapinga kandi bikaba ndakiba bintwaye ko sinjya gushwanya ngo urumva ngo nkwemeze. Oya, umwuka wera azatwemeza bisi. Niyo mpamvu ngewe birirahiye umva uko ivuze. Oya, niyo mpamvu nta muntu uzazana kuri kamera ngo atange ubuhamya ngo yarashubijwe. Ibyo bimenywa n'Imana n'ababikorewe. Satu. Yego. Kuko hari ukuntu uzana abantu kugira ngo batsindagire uri we, uyizamurira amadaraka n'umufuka, ariko mu bwami bw'Imana wa urimo uramanuka. Ntabwo nkeneye umwuka wa gihazi mu murimo w'Imana, ntabwo nkeneye umwuka wo kwanduza. Yego. Erega ubundi imyaka ngezemo, undi iki kindyohera n'icy'ubundi ko rubanda rukora ibyo tuta ako simbizi nako ibikuryohera ntabwo byabura, ariko buriya birahari ibintu biryohera byinshi nakagiyemo, ariko uririnda mu kumenya za mbaraga. Nakubwiye ngo kubona umukobwa amubwira ngo Imana iguhaye ubukwe, eske nibirahambaye? Oya, nabo utazabukora. Si umukobwa arabukeneye kandi bizaba, ariko n'umukobwa. Rero hari igihe abantu twicara tukazana iterabwoba. Burya nge nabyemera, nabihamya ari uko ari yerekwa rishyashya uzanye ritari risanzwe. Yego. Ariko umukobwa kurongorwa ni automatique, umusore kurongora ni automatique, kuba umuntu ari mwarimu, kuba pasiteri ni ibisanzwe. Yego. Kuba umuntu ari runaka gutya na gutya nabyo ukabona ko bizaza. Yego.
sibyo rero abantu benshi muri twe tugira ikosa rimwe ryo gushaka ko undi runyumve yego aha rero ni nayo mpamvu usanga abantu benshi badakira indwara batanakira n'ibibazo bafite kuko banze inama zabamenya. Yego. Ikindi cya kabiri nshaka gusorezaho, dufite abahanuzi batatu bakomeye. Abahanuzi batatu bakomeye. Cya mbere wowe ubwawe uri umuhanuzi w'ubuzima bwawe, ko ibyo wirirwamo urabizi. Yego. N'ibyo ukora urabizi. N'ibyo wivuga. Ufashe ibyo wirirwamo ukongeraho ibyo ukora. Yego. Ukongeraho amafuti wiyiziho. Ushaka wakwihanurira igisubizo. Kabiri ni inzozi zitavangiwe twoherereza n'umwami Imana. Yego. Gatatu ni umuhanuzi umeze nk'indorerwamo witwa ijambo ry'Imana. Haravuga ngo nta mahoro y'umunyabyaha ni kuiteka agira gute avuga setu. Buriya Bibiliya ivuga ibintu bikomeye. Umugabo umwe abagore babiri ngo baricaye kubera inzara barya abana babo. Bari abana babo umwe aravuga ngo ariko ngo wanjye namuriye ngo we yamunyimye mwami. Umwami aramubwira ngo Uwiteka atakurengeye ibyo kukurengera nabikura. Ariko biyibagiza ijambo ryavuzwe mu bice 28 by'igitabo cyo gutegeka kwa kabiri umurongo wa 45 uzamuka 58. Haravuga ngo icyo gihe umugore wadamaraye akinda ntakandagize ikirenge hanze yo kudamarara, ku munsi wo kugotwa azifuza kurya ingobyi imuturutse hagati y'amaguru ngo ntahe ku mugabo we. Ngiki twahasomye babariye tukahasoma. Tuhasome tuhasome nidushaka dusoze. Ariko rwose ariko hari imirongo nkubwira muri Bibiliya ukagira ngo ni inzaduka. Hari imirongo nkubwira muri ukagira ngo ni inzaduka. Jya ku bice 28 by'itangiriro. Ibice 20 itangiriro ibice 20. Oya no utegeka kwa kabiri sorry. Okay. Gutegeka kwa kabiri ibice 28. Verse umurongo tumva ni nka 54. Haragize hati gutegeka kwa kabiri ibice 28 umurongo wa 54. Haragira hati umugabo wo muri mwe wadamaraye akarushaho kumenyera kugubwa neza gusa, azarebana imbabazi nke mwene se, n'umugore aseguye n'abana be asigaranye bakiriho. Komeza. Ye guha n'umwe muri bo ku nyama z'abana be azaba ariye, kuko ari ntacyo asigaranye. Kubwo kugotwa no gusakizwa ababisha bawe bazagusakiza mu midugudu yawe yose. 5 rero wumve umuriro waka. Umugore wo muri mwe wadamaraye akamenyera kugubwa neza gusa, atatinyuka no gukandagiza ikirenge cye hasi. Ikirenge cye hasi ntayiriho, kubwo kudamarara no kumenyera kugubwa neza gusa. Azarebana imbabazi nke umugabo aseguye n'umuhungu we n'umukobwa we. 5-7 ngo atabagaburira ku ngobyi iturutse hagati y'amaguru ye no ku bana be abyaye, kuko azabarira rwihishwa
kuko wabuze byose kubwo kugotwa no gusakizwa. Abahisha bawe bazagusakiza mu midugudu yawe. baraza ko Bibiliya yandika Kudamarara. ingobyi ituruka hagati kandi iyo ngiyo ngo ntabwo azahaho abana be n'umugabo. kandi iyo ngiyo ni inda ya kabiri, nta muntu ugiyibona, n'uyibyara ntayibona. Rero haragiye abantu bicara ubuzima, amateka n'imibereho biramwereka inzozi arota. Ntabwo warota usambana, wica, uri mu irimbi, uhinga, wambara imyambaro, usubira mu cyaro, wireba muri miruwari, inzu iguhiraho, inzu ipfumuka, abantu bakwirukankana, ufungiye mu kazu, ufungiye ahantu habi, ngo umbwire ngo ukwiye kuryama usinzire. Ufite mesaje kwereka ko uboshye, yego, ukeneye kubohoka. Ibyo rero iba ahubwo ati banza ukora ibi niba ngo yangura ubyumva ngo ibyo simbishaka, ntiwumva amahame. Muganga yaguhaye imiti ntubahiriza amabwiriza, ntabwo ukira, ahubwo ya miti iragakora resistance ntizongere kuvura. Niyo mpamvu iyo yaguhaye imiti wagombye kuyimara. Sabwo mutari wowe dore bagutanzeho ibi niba ukayirangiza. Iyo utayirangije ukayica ikora resistance muri wowe. So hari abantu Satani yamaze gukora resistance mu maraso yabo, kuko bacogoye ku byo bari batangiye. Ntabwo barimo babikora. Muti ngaho dore ibicaniro birakuriho, igicaniro gikurwaho n'ikindi, itamba gikurwaho n'ikindi, tore kurwaho n'irindi, ngo ibyo bintu byanyu ni ibiki? Ariko sinjye ubabaye. Na Yesu ubwe yavuye umuntu w'umubembe, yego, aramubwira ngo genda wiyereke umutambyi kandi ujyane n'ituro nk'iko itegeko rya Mose ryasobanutse. Ndagukunda numva naguterura. Ariko ngomba kubabwira ijambo ry'ukuri. Wagiye gucibwa indasaga utanze amafaranga. Icyo kintu twaraye tukigiyeho impaka n'umuntu arambwira ngo disi ngo barababeshye, kandi nawe ko ziri hose, ariko kwanga kumubabaza ndicecekera. Noneho iyo fu bashyizemo ntago yavuye ku buzima bwe, yatanze ikiguzi. Hari ibintu abantu bakoze bisaba ikiguzi. Ni gute waguze ishyano ukaba utakora ku cyiza? Dutandukanye. Bibiliya yaravuze mu ijambo ryo njya nkunda, uwitwa Yohana arahagarara atunga urutoki aravuga ngo dore ntama w'Imana, dore ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Ibyaha? Yes. Ntabwo ari karani. Iyo ni dovuwari n'inshingano yawe, ugomba kubyikura. Urakoze mushumba, reka dusoreze aha. Amen.